ibi nibyo warukeneye ibi nibyo warukeneye gutwara abagabo babandi gusa nta kindi ushoboye umwicanyi gusa noneho imana yarakinze sinapfuye kucaha nacho cyiyongeye ku byaha yarasanzwe yagirizwa icyaha cyo gufata ku nguvu kumwigemeye yitwa Monia Anje ndashaka kumbwiza ukuri ibi byose wabitewe n'iki uza amafaranga naguhomyeho kumbi kumbeshe ndakubura ariko Chris byakwere uzi ko utane isoni ubwiza ntabwo ufite ikibazo nyuma kimwe nje mumbabarire cyane abasabye imbabazi zivuye indani mutima wanjye sinzi aho nohera ariko shadi nongeye gusaba imbabazi ndakwinginze umbabarire ingorane nyinshi wagiye uragira nzapfuye kuri jewe saza wanjye kumufasha kubaka njye namufashije gusambura nije nabaye impamvu ya buri kimwe cyose shadi ndakwingiza umbabazi ni wagi mutumiye mfakara nk'imuto ni wagi mutumiye nshyira umugoro wowe nyine ndakwingiza wowe nyine izina kuguhamagara sheri rinza mu kanwa keshi ariko ururimi ruragoma kubera ko mpita nibuka ibyo nagukoreye nkumva ndatinya naragufashe nabi nagaragaje aho guca inyuma ndetse kugira aho bigira aho nzanira ku wundi mugore ibyo byose urabyihanganye kuva muri saa rero n'akanya abatari bwa bimenye cyangwa babyumve Chris saba ko polisi yo mukura kwizo izo kwinzi ari kinzanye ntabwo ari bibi narinje kujya mu mbasezere narinjiye gusubira mu rugo. Thank you.